Ndi Papa Sava. Ni byiza. Karibu noneho ku meza. Cyakoze mwana. Karibu sherigiye. Yankureba nka buri kintu gukorera rwose nkumva nagukunda gusa. Ni karibu. Kubera ko mbona buzi ikintu gukorera. Waruhutse. Nireka nkwikunde. Narutse. Yesu we. Urahera kuki urabanza iki ni iyi ngiyi cyangwa se ni ibingibi. Imana ntibeshya koko pe. Yewe ntabwo nagushyizeho. Akoreka nkweretse. Ariko niwe nishakiraga. Okay, ninjye bishakiraga. Ariko reka tubaze tutunge n'umubiri. Kubita agasengesho ubundi mbikorera icyo wabize. Amutse amasengesho ako nawe tuzajya duhora dusenga. Banza uva mu gihe. Reka ko tuba turi mu byaha. Reka tubanze twicuze. Uravuze ibintu twakoze n'ibyaha. Oya ntabwo ari ibyaha. None se kucyo bivuze. None mva nkubwire ko yakari njye bashakaga sibyo? Reba ukuntu duteguye. Yego. Hari akantu kari special. Akuteguriye. Nako kari kuri aya meza. Uri romantike we. Uri romantike. Digidi ndagukunda ku buryo nta kintu na kimwe ntakora ku bwawe. Urahera? Masaba. Eguranyuzuza nawe. Gasome nyine windeba. Gafungure ko kagufasha kugafungura.
I love you forever papa digital. ndishimye byataye. Arishimye cyane. I love you nanjye. I love you too. Kandi bya original ni ukuri pe. Ako digituruka. Subiza ko ngukunda. Aka kantu igiye kugenda nkabike. Babarira ukamanike mu cyumba. Ukamanike mu cyumba. Mu cyumba? Nzaba nzajya kuga plastifia ubone kukamanika. Igucya gashobora gusaza vuba nzakajyana Nyabugogo banshyirireho plastique. Kabe plastique ubundi mbone kukamanika. Mbo nagukorera agasosi nubwo nakunda umugati ariko ngiye guhita cy'umugati. Wumve neza ko umugati ari nge wakoze. Wanzania kana kufatisha isupu. Isupu nakazana. Ayesa ngo buriya ngiye nkunda n'umunyu cyane. Uri umunyu ntabwo ari mwiza cyane. Nta nubwo ari mwinshi nyabuze. Ntabwo ari mwinshi. Urapima. Mana yanjye we. Ndashaka kuririmbira Karine. Kicho Espanyol, kicho Faransa, kicho Gereza. Izo ndimi zose na rumwe numva njye nimvira Ikinyarwanda gusa. Ariko bya byose iyo bavuze Love wumva ko ari umukuru. Love papa SAVA yarayigishije. Okay. When I love you, when I love you, my love. I love you. I love you too. Ubwo nari nkuririmbiye mbese ngo iyo nakubuze mba numva umutima wanjye wabuze amahoro. Nkumva mbese ibintu byose byo kwisi nabyanze kiretse kukubona. Wewe nyine nta nundi muntu ku buryo na papa wawe na mama wawe mba numva ntashaka kubabona. Ni ukuri kw'Imana. Ryoherwa n'ukuri. Mbuzase. Ndaja. Hanyuma ndajyanisha n'umuceri nte. Wowe ikintu kiri aha cyose ni wowe kigenewe. Nanjye ikintu cyose wanzaniye. Ukirye. Ndakirya nindangiza nawe. Nanjye kize. Ubwira ngo urakoze. Nese. We. Aka gasupu nubara kifi. Yego nakoze agasupu kifi. None se yewe yatembeye. Oya, ifirahari ariko nari nayikoze ukundi kuntu. Erega ibi ni bya mu gitondo. Wayibwiye fe kaza cawe. Ko numva nyikumbuye koko. Ibaze ko ifi ngende buyiguhane n'ibindi nateguye. Urabeshye. Nukuri. Nditerure nikubite hasi. Nziyice koko. Ndagukunda nukuri. Fundurira nakangaka. Nkumura kanyegereza nkwereke. Ariko nanjye papa SAVA yanyigishije gufunda. Niba gufunguza fanta kamere. Gaherekeje ijambo ryiza rimbwira ngo kanywe. Kanywe. Kandi kakuryohera. Ako se umugati nabyeyi. Burya umuntu gukunda gwawe n'uburozi wawe burya kandi ntu. Oya se. Acyama. Nwese Uryoherwe n'ukuri. Akuri igisambo. Ibaze ko utigeze unama. Wagize mu nda hari ibyumba bibamo. Ibaze ko utigeze umpa ku kintu na kimwe. Ibintu biriho shushu pe. Enjoy. Acyama. Enjoy again. Again. Oh yeah. Nta. Sakire. No. Rega ni hano mba mbiboneye. Oya rwose byose ni ibyawe. Ako hari akantu ashaka kukubwira. Agace se sheri. Suzi ko nkunda sheri. Akosura nkunda byasereye nyine ku buryo. Rigide ndagukunda ku buryo njyama mu burire nkagutekereza mpaka mu gitondo. Bura rero hari ukuntu njya nkubona. Bumwe hakwizera. Ubundi nkenda kukwizera akaba n'igihe nkwizeye gahora. Ntunyumve nabi. Ibyo ahubwo ninjye bibaho kuri wowe. Urabeshye. Njye noneho uzi yuko uretse kwenda njye ntashobora kubenda kuba nakwigereranya n'Imana sinabikora ariko njyewe nyuma y'abamarayika b'Imana ninjye ukurikira mu bantu bizewe no kuri kwima uzi impamvu nyine nk'ubu uzanabirebe mu buzima busanzwe sinjya ndarikira iby'isi
sinkunda abakobwa. Digidi icyo kintu nawe urabizi ko nyizi ko bakunda. Oya uretse abantu nk'abadafi bagenda banyegamizaho. Nyine ngereka mbanze mbikubwire. Nyine se bafufuna bakidomanje bose ntago mwirirwa na Simba. Ejo bundi ntago wari waraye kwa Madede. Oya kwa Madede ariko kuharara narabikwemereye. Nyine warabinyemereye. Ko ari satani wancuta afatanyije n'umudayimoni wari wamukoreyemo icyo gihe barajya. None se reka nkubwire uretse urya munsi gusa wigeze umvira gukurukana na Madede. Ngiye mva nkubwire ikintu nshaka kukubwira. Urabizi ko nta kintu na kimwe ntaguha ngifite sibyo? Ndabizi. Nta kintu na kimwe ku isi ntaguha ngifite. Hari ikintu njye nshaka kugusaba. Uretse ariko mbanze mubwire. Ihangana. Nanjye nyine mva narakibagirwa. Mama Sava wazambabariye. Dimwe wihanganye. Ukihangana ukankorera ikintu udashobora gukora undi muntu wese ku isi. Igiki se ushaka? Ntabwo nyumva nabi. Oya. Masaretse. Tukica Papa Sava. Ariko Digidi urashaka kwisiga amaraso y'umuntu? Oya. Numva. Ubu ntiyansize sagiye kumara icyumweru adahari. Urukundo rukoresha nabi. Oya, ngenda gukunda uba waraye ahangaha kuko adahari sibyo? Kandi urabizi ko niyo ahari tugira umwanya wacu dufata. Ngiye kumwica ngiye numva nta kintu byaba bimaze kuko urabizi neza yuko Papa mitabonera yuko nyine umuntu urukundo rucagasa. Ubwo se numva ukuntu murambarayo ni nabivuze nikinira bita numva nyine ukuntu. Digide nuko uvuze. Oya none se icyo ntabonye niki. Ngiye mva nkubwira ikintu nakora. Ngiye mbivuze nikinira urangije na umurambararaho. Wibuke ko yambyaje. Wibuke n'ukuntu twari turimo kugira ugahita uvuga ngo oh Papa Sava karana ko nakumvise. Basi sorry. Kariya kancitse. Ngaho rero icikiro. Biriya bintu bibabaza umuntu umutima bikawupfumura bikamera nko gusonga igisongo mu mutima. Kikahuranya. Umva basi nkubwire sibyo? Ngiye ndashaka yuko ubu wanjye ngenyine sibyo? Ubu wanjye ngenyine. Bari abakobwa na bari abagore buriya dafinda mwanga. Kubera yuko ndabizi neza yuko iyo ugiyeyo ntabwo uvayo. Kububaye bigomba gushingira nawe ku buryo riga witwara. None se ku buryo nitwara wari wajya kwa dafaka kwakira gutya. Masava uri mubi urabizi. Ariko urukundo ngukunda nirwo rutuma nkomeza kukwihambira. Digidi uravuze ngo ngende mubi. Oya basi sorry. Uravuze ngo ngende mubi Digidi. Uba waje kundeba ubizi neza ko ndi mubi. Uri mwiza n'ukuri kw'Imana. Ubwo niyo mpamvu urirwa kwa badafa. Ko mu museso n'ukuri kw'Imana uri nka kamarayika. Digidi iryo jambo ndibitsa ahantu kure. Ariko ndenganye ntabwo ngiye nakubwira ijambo ribi. Masava singukunda. Iryo jambo rirankomerekeje. Oya ngayihangana. Ryamana mu gituza nukababare kandi ubona mpari. Sibyo? Ntukajya ushavura. Ngaho mbwira mwe kara gasupa. Ngaho gasupa. Ukajya ubabara. Nawe ariko ntukajya umbabaza. None se niba ndi mubi ni ngombwa kubinyibutsa. Muri Masava. Nibyo bintu nari ndi kukubwira ngiye kugusaba ikindi kintu cya kabiri. Ahubwo ngewe ntabwo urimo gutuma nkubwira ikintu nshaka kukubwira kandi ni ingenzi kandi nucyumva urishimye. None kwere ukuntu ngiye kugutega amatwi. Ngaho mbwira ibintu ijana. Oya reka nkubwire ikintu kimwe kandi uri bwishime ninye kubwira sibyo? Ngaho mbwira. Ngaho mbwira ibibazo ufite basi byandi wanganiriza. Ubwira ibibazo mfite uri kwikinira. Oya nukuri kako byandi bambwiraga washaka. Rero ibibazo mfite Mama Sava nkubwisha kuri ibibazo mfite. Mfite nk'ibibazo nka miliyoni. Oya ariko nawe ntukajye ugira ibibazo ngo wumve ko ntabwo nyine ntabwo genda Imana yakemura ibibazo byawe ariko nyine mbwira utubazo tw'ingenzi umuntu yafasha gukemura kandi tujye kwibwizanya ukuri mwibanga kwibwizanya ukuri yego sibyo Mama Sava si wambwiye ngo wanyitangira ngewe urabona biganzenze yego ahubwo ari ibanga rikomeye uzagira ariko umuntu bibwira nta muntu nabibwira biganzenze wa mukobwa y'umukuru bohereje i Burayi arakana twabyaranye kamwe kagahungu urumva Digidi ufite umwana kandi Mama Sava ibyo bintu twabivuze yuko tutaza kubitindaho ndakwinginze ibyo bintu ndabayaza abagore muri nta mwana mfite ugutangiye kwigirishwa gutyo utangiye kwireshwa gutyo ubwo sabwo ntawe ufite muri make twemeranyije ko hari cyangwa ntawe ubwo ntawe rero reka nkuremo ikibazo cyareba go mwana hari ngiye byambabara reka nkuremo ikibazo kireba uwo mwana noneho ikibazo rongeye nifitiye ko mufite amafaranga waretse ukashingira akabotike se ariko reka nkubwire urabona
papa sava urabizi ko umuhanda waciye hano bacishije mu muhanda baduha amafaranga ndabizi amafaranga baduhaye hari dukeya natsinze ku ruhande urumva komana so nkwe gahoro ko ibintu bihari urumva urana uko nagize n'isoni zo kukamara buriya ukamare nta kibazo rega byo ibintu birabyo wari ukumbwira umuhanda banyujije anga banyujije mu muhanda hano muri murima wacu w'inyuma baduha amafaranga rero ni fungiramo dukeya ndatubika ku ruhande papa sava nta gatuza ndavuga ngo natuguha aho niho ubereye umuntu uzi ubwenge numva Imana yanjye we uti wafashe amafaranga urabika muzayamwe ariko ntago ari menshi yego nta nubwo yagira intuza yose nyine kuvuga ngo uko angana kose tudatinze muri ibi yanyura nukuri ko Imana yanyura uko angana kose arahari byaseri arabeshya nukuri arahari pe ngahanye asaba reka nyazane sibyo yazane ewe data we mama sava aya yose Yesu we shama peka ako umuguruza ubwenge nka mama sava umugore w'umutima nka mama sava umugore w'ubwiza n'uburanga ubushongore ikiwe suwe mama sava mvara umubwire amafaranga ni 800 ariko hari hatarayanjye ubundi yanjye ni 400 nari narabitse kandi na papa sava kandi ntabwo turakora imibare neza ngo tubyemeranywe ariko sinekereza ko papa sava yaba atayazi ubundi ko numva ushaka kwihuta sore kumwubuza ari ntaragenda ariko ubu ngubu ndumva imvura ishatse kugwa nahita nananyaruka nkagenda nahita ngenda nisanga isi sana n'insi zari iri he saha isaha saha yarira ahangaha saha none si saha yarira ahangaha sikiye iyo saha igiye yera digidi iyo saha ntabwo nigeze nyibona digidi uri ingegera digidi urakajura uri ingegera digidi warusha na kunyiba je ntabwo nanije kukwiba sinzi ntabwo nyikuye mu mufuka wawe hakiya mungu ntabwo nyina nigeze nyishyiramo nta yikizemo pe naguhamagara ngo ugerageze kunyiba wowe ntabwo nyishyizemo n'ukuri kw'Imana sinzi ukoze iki se nibutakizemo sinzi ukuntu ndakubaza ukoze iki nibutakizemo je ntabwo nakwiba umuntu w'umusheri nkunda koko umutima wanjye koko jewe ariko ntabwo je nigeze wari ugerageje wo kunyiba mu rugo rwanjye nta kintu na kimwe nakwiba je ntabwo nigeze nyishyira mu mufuka ariko n'ukuri kw'Imana reba neza oya reba neza n'ukuri ntabwo ariko mu masava ntabwo nyikwe mu mufuka n'ukuri kw'Imana ntabwo nyivanyemo we Yesu we use papa sava naye kumubwira ngo ikiko kagiye n'amafaranga ntagahaye Yesu we bega kagabo ate mu pasava imvura ari nyinshi papa sava ni karibu bitese ni byiza digidi dukubitanya yiruka avangase bimeze bite digidi ubwo se yabavuye ahangaha ntabwo ari hano avuye ntabwo ari ahangaha yari avuye ubwo wenda sinzi iyi koperative y'ibiribwa n'ibinyobwa hano ni njyewe nari ndi ku meza wenyine none se ko utari uhari kandi ubwo navuga ngo waguye umudigi ukajya uvuga ngo wowe mama sava digidi ntabwo avuye hano digidi ntabwo avuye hano mama sava nsanze ikibazo cya digidi duhuye yiruka gifitanye isano n'aya mafaranga wayamazaga iki hano ahubwo we papa sava umva nyine nkubwire ukuntu byagenze njyewe urumva ndi kwitoza kubara amafaranga nyine nk'abakozi bo muri banki nyine biri kunanira bikananira bikongera bikananira ariko nkabigerageza nyine nkabara vuba vuba ariko nyine ntabwo ndabishobora nk'uko mbishaka nibyo none se amafaranga asuye asanze aha nta hantu ahuriye nawe pe
kuri ntawe sava